yaravunatse Ndimbati azahari babwira ati jyewe kugira ngo yego n'ubunture abandimbati Ndimbati ni umukirye wa filime yego umuntu wese ukeneye ko mu kiganiro akeneye ishusho yanjye azajya nyicyo ya ndaye ndese Ndimbati mbona ku macano yose maze uvese Ndimbati twamwumva banzureke Ndimbati Pasteur ma YouTube nkana rero Pasteur Claude yego ibi bintu biraza kuba nka bya bindi bakomeje kujya bagushinja ibi hese Ndimbati dari bintu Ndimbati kujya bagutera kamera oya wambuze kandi zina ryanjye Ndimbati jya ndorumbikanye ibi bintu none se reka nkubwire Ndimbati hano oya ntabwo njye hari reka nkubwire Claude ibintu biraza gusa na bya bindi Yabindi barimo bagenda bakurega bakurega bande hano hanze kuri imihanda barakurega ushobora kugira gucyo kwibasira umuntu abantu bashimura oya kuri rwego oya uretse mawe oya uretse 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 Claude oya uretse oya Claude rero urafite umunwa nanyo byose birashoboka aka kanya Rwema ushobora kuba utangiye kumwibasira nawe kubera ko nawe kuri iyi mihanda arimo agenda ari imbere cyane ukaba kuko wabutinye uti ubu Rwema uje muri iyi mihanda kandi iyi mihanda ayirimo kuva kera ariko Rwema ntabwo ari umupasitoro yego wenda niyaka ntabwo ari icya cumi yaka kuba yabisabye birashoboka kubisaba uriya muntu yego ni umusesenguzi cyane kuba ari umusesenguzi atandukanye ko mwamugereranya na potre sibyo Claude wowe nibakuhanira ko wasabye icyacumi ukabisaba yego bitandukanye n'ibya Rwema Rwema ashobora bitandukana bitese uretse Rwema bitandukana bitese Ndimbati abanze Claude kuri cyo gihe Claude nta kibazo ibyo ari byo byose njyewe icyo mbona nongere ngisubiremo Claude kubera ko arimo arabona kuri iyi mihanda abantu barimo bamwataka cyane bande se nibyo ahubwo niba ari cyo kwataka reka duhane umwanya mwavuga ndavuga reka dusoze reka kwataka se kandi banze nkikubaze twe turashaka ese kuki utari gutuma nkubaze urambaza se kandi numva reka nkubaze wowe banza wumve se wenda banza wumve se banza wumve amafaranga y'amaturo banza wumve se bena bugiye Ndimbati beni wagasara bugiye Rwema banza wumve se none reka mu Rwanda kugira ngo nawe amafaranga Claude natura cyakira turashaka none akaba agiye kumwicira n'inzira yabonagamo ushingiraho ubundi uvuga ko wowe urashaka ko perezida y'imihanda abandi yego ra wowe ushaka ko perezida y'imihanda abandi wenda imihanda arayibohoje bari abanyamihanda none arayibohoje none wowe aka kanya utangiye kumurwanya igihe rero ayifite uramwambura ubuperezida ntabwo wamuhaye urashaka ko bujyaho ndi nawe yite perezida nimba ubishaka ubuperezida rero muri aka kanya tuzatora Rwema ndashaka ko tugenda ahantu niba ari perezida w'imihanda ndashaka duhamagara twereke ko ari perezida by'ukuri reka genda Rwema Ndimbati reka nkubwiye Claude baza wumvise ni politike urabyumva neza politike yo muri iyi mihanda Rwema amafaranga agenda asoroza muri social media ayashyira he amafaranga mu guha abandi makuru ayashyira he natwe twese tuzajya tuvuga ngo muduhe amafaranga oya reka baze nkubwire niba muyaha Rwema tukabimenya tukakuki butaduka si wumva icyo navugaga Claude Claude ari ku matora byaranze none ati Rwema kubera sisitemu afite ntawe uriye n'amaturo we barimo barayamuha aravuga ati
natwe rero nibyo nababwiye igikari bya Claude Claude afite ishaka Ndimbati Claude Ndimbati yawe rero Claude birapfuye niba hawe niba kari bakifunze ihangane Ndimbati Claude yabanje anurira Rwema aramubwira ngo mayi cyumweru kimwe imodoka yawe ninzu bigiye kugenda abona nibikunze ntabwo ari cyumweru ahubwo wowe yego wowe Rwema kunyangaze hano wakanza kanyenyeri oya ntako nakanze bara ugira ukuri imwe na rimwe zamuri kiganza kiburyo uvuga uti ndakabura uwo nkunda yamfashe telefone zamuri kiganza oya ndayigufasha ndayigufasha zamuri kiganza iyo mpamvu ngiye mu hano ubundi kwikura mu kiganiro Claude twizamukiye icyo dushaka ni kimwe yego Rwema naza yiripotinge tubibone urabyumva neza atushyikirize tumumenye atubwira bahame iyi mihanda none si impamvu umuntu azagira gutya bati Rwema usanga yagiye kujya mu busesengwe yagiye gutanga amafaranga urabyumva neza bamuhaye amafaranga bati ngwino uvuga ibi ngibi agiye kuvuga ibintu rimwe na rimwe biterekanye barakamubwira ati vuga kuri kana avuga kuko barakamuhaye amafaranga niba ari perezida w'imihanda naze twicara avuga ati rero umuntu mujye muvuga mutya mu mihanda imodoka yirango natwe ntago tugenda ntitugenda n'amaguru rero mbashaka hari ibintu dushaka wabyumvise neza niba ari perezida w'imihanda navuge ofisi mujye mumusanga mu ofisi panda kuza kuri hoteli teki panda kujya hariya panda kujya muri eto kicukiro panda kujya mu nzu za hakuriya niba perezida agira habari ko tujya kwa baza umve Maître Sauveur. Wari bwamuhamagara hano muri hotel teka kagusanga. Numusanga muri office mu mujye. Yego. Mukambu Saint Antoinette. Wamusanze kuri hotel teka cyangwa wamusanze ahagomba kubari. Aho ugomba kubari. Bivuze ikirere. Perezida winzererezi. Aho tumusha. Agire ofisi kumusangayo. Wongeye kwita Rwema inzererezi. Banza ndabisubira. Ugiye kujya gusaba imbabazi pasta. Oya ntabyo nzasaba. Perezida kagira ofisi w'imihanda rero ninzererezi bazumve ninzererezi ofisi gasaro nacyo nari ikiganiro nonese perezida kagira ofisi gusa nuvuga ngo weho impamvu yawe suka ahubwo ariko yishyurwa ahubwo washaka kweguza umuntu oya suka reka bakubwire ndimo ndamuhesha agaciro nka perezida uha agaciro umuntu usumwita inzererezi pasta kuro inyi nyine uha agaciro umuntu umwita inzererezi umva nkubwiye none aragira ati ni perezida w'imihanda perezida w'imihanda wo kuri ntuza yagiye ahanaha kandi ikindi ntabwo arigera ahamagara abantu bo muri social media umuntu muri social media agira ikibazo ntamuhamagara kuri telefoni wabyumvise neza ntamuhamagara kuri telefoni ngo baze bajye inama wabyumvise neza rero urumva icyo gihe icyo bivuze ni iki dukeneye perezida w'imihanda koko tumubone afite ofisi tubone perezida ari hehe urabyumva neza kandi we yishyurwa mu biganiro oya ntacyo mbaza nanjye kuvuga agaciro kanjye uzankenera wabyumvise neza kuvuga agaciro kanjye uzankenera nanjye nzamubwira ikiri ku mutima wanjye reka twigire ku buhanuzi bwa papi none banza wumve se bisobanuye neza wowe ushyigikiye perezida utagira ofisi oya arayigira nuko twisangira aho tuba turi yegera abaturage hariho desantralizasiyo ubuyobozi bwegereye abaturage yego perezida agomba kuba afite abamuri hafi ariko perezida jya hariya wabyumvise neza urumva neza ibyo rero perezida wo kugenda nk'ubu ngubu ugewe urumva neza mba nazerereye kigali nkazerera ugasanga uri inzererezi ingenzi ye nkazerera gite perezida w'inzererezi ni Rwema nyine wanya So boy P onika suweza mwenda kushuma kamba suza mwana humo jisha kandi ikomeze ibarinde Aujourd'hui, tout de suite à ce moment, je suis avec mon cher ami Arben, et c'est mon père, Houdini Pastor Claude, et AP. Piyuni. Ziba musetsezi. Mbaza ngo usetse kubera iki? Usetse kubera iki? Pastor Claude yatangiye kugira ngo. Pastor Claude, reka tubaze, reka banze yambare ino microphone neza.
Pasta arabantu badasobanukirwa ngo iyo ugize ngo gutanyire ukubita urutugo iyo ugize iyo ugize gute ngwita kwakuni nyine ukubita urutugo ngo ikaze uranyumva neza amen man step yes amen iyo ugize gutyo ngo gutyo urabona rero reka dusobanura abantu urabona nkiri umudivantiste yego hari ikiciro cy'urubyiruko cyitwa abajia yego jia toujours jia toujours prêt J'ai toujours prêt le service d'audier à mon commandement, toutes les unités confondées, toujours prêt. Prêt. Quoi dire à Gourcha? Wanze kuza ku neza nduza kungufu muzabonana hanyuma rero urwanda ni amahoro urwanda ni umureya ikigoro cy'umubeya burakizi kiryoha neza fresh urwanda ni umubeya uraryoshye pe uraryoshye ibintu ni fresh rero niyo mpamvu rero nanjye navuze ngo ikaze tv rwanda abantu nibaze tubahaye karibu mu rwanda ikaze tv mu rwanda nduvuga ngo isi yose izangire bako mu Rwanda ari kazi Rwanda numubeye no bavu rufite bamwe mu bahanuzi yego bemewe oya kadare ku bemewe oya harabemewe n'abatemewe mpa mpere ku bemewe ntahera kuri pastor Claude yego hari umukozi wa yongo witwa amani yari marketing manager mwaravuganye kigeye twa turi ku rukiko witwa Sebo aza ku rukiko avuga ati wowe uri igisambo cyangwa sibyo uvuga sibyo aho ushaka yitu sebya pastor Claude na Claude aravuga ati iki kigabo kirahangaha abantu babare sindimo aho gutuka ndikoresha amagambo akoreshwe na Claude bizarangira kibye kuko nyibona mu busambo ejo bundi Sebo nawe baraje ati amani yibye kamera wari wabihanuye wari wabyeretswe cyangwa ndabimubonye Sebo yarabivuze nyuma ariko kandi baca umwana mu kirwanda ngo irya mukuru iba ryazindutse iba ryagiye kureba so urumva rero mu rya mukuru irya mukuru ntiba ryazindutse iba ryagiye kureba kandi buriya akanwa karatura buriya umuntu umwe yaravuze ngo ururimi rurica kandi rugakiza niyo mpamvu rero buriya abana kenshi baba bagomba kwitondera amagambo y'ababyeyi nanone buriya kenshi aba Kristo mu rusengero baba bagomba kwitondera amagambo y'umushumba buriya ijambo umushumba kuvuzeho ijambo padira kuvuzeho ayo magambo buriya afite ahantu ava akagira n'ahandi hanagira yego gitondera cyane nayo kwitondera rero niyo mpamvu usanga tuba twavuze ijambo twatandukiriyeho gatoya bitewe n'uburakari tuba twatewe n'abantu bamwe rimwe na rimwe ugasanga rero iryo jambo naryo rifite icyo rivuze urumva rero mu kandi kanya mubwira ngo yitondere mubwira ngo akine n'imbyiro ntagakinisha ubwambure bwaze nawe ntabwo umufashije gukora amakosa agufashije guca umugani kuko buriya ubundi muyandi ariko ubunoroye burije mushumba ubu twawucaga baraka ubundi ijambo kweditinga ubundi ibintu nk'ibyo byanavuzwe mba mugomba no kubikuramo yego ariko harabaye ntihakabe arabaye ntihakabe nibyo ariko urumva ntiwabona umuntu akora icyaha umuntu ntiwabona agwa mu ikosa ngo umufashe kurijyamo urumva jye niba nshitswe mashini yawe nticikwa ugomba kubataka akantu ndagakuramo ubu se umuntu avugiye umuntu avuze ijambo ribi ku gihugu warirekeramo oya
kujye utari kura ariko karakana ariko mbona yaro igize ingeso ntarerekiramo kugira ngo afatwe eh ndakarekira kugira yerekere ibati mbona yaro bigize ingeso yego ruhande bana baje mose yakubisebuye mose yakubise ku rutari cyo eshatu imana yari yamubwiye gukubitaho kabiri akubita gatatu bitari byemewe yarashore yabisiraheli ngabageze kanani birangira imana yavuga ngo genda witegereze kanani uyitegereze urebesha amaso yawe kuyirebura irebesha amaso ariko ntuzayigeramo iki uburakari umujinya aratandukira hanyuma Yesu Kristo avuye gukora igitangaza ikanayigarira ya gutubura amazi akaba divayi ageze ku iheka rwe na nyina tashye we na nyina Maria asanga abantu bacururiza mu sinagogi bwo ni mu rusengero ihene intama inuma buri kimwe cyose ibintu byikura n'ibiki byose afata iboko arabizirikanya bibiri ariko ivuga ubutumwa bwiza bwa Yohana 2:13 ngo arazirikanya afata indembo arakubita ngo nimuve aha ni mu nzu ya data ntabwo ari mwikuru anateragura imigezi buriya rero iyo umuntu akubita abarakaye abafite umujinya narakaye rero umujinya si uwa Claude genyine na Yesu yarawugize n'Imana igira umujinya uburakari bw'Imana burahari nimujya muri Bibiliya murasanga Imana irakara cyane kuko Bibiliya ivuga ngo Samweli wa mbere ibice bitanu haravuga ngo n'Imana yica n'Imana ikiza rero niba umuntu ashobora gukiza aranica niba umuntu yica uyica yanakiza buri umuntu najya gukubita umubyeyi yagiye gukubita umwana akavuga ngo papa mbabarira mama mbabarira baraka mbabarira ariko uzi ko umubyeyi afite papa ubwo bwari umubona ari ubw'abantu ubundi ubwo bwari umusumba ubusa hanyuma rero reka bwira abantu bose abantu bose nta muntu utagira umujinya nta n'umuntu utarakara ahubwo ibi bibiri iravuga ngo izuba ni urakaranya izuba ni karenge mu kirakaranye so pastor kro ku rwange ruhande ni ukuri rwose nta muntu numwe fitanye nawe reka mbanze ubazahana wavuze aka kantu ko kuvuga ngo umuntu ntagakire n'imbyiro oya ariko ntumfashe gukora amakosa ntugakire n'imbyiro ujye ukira reka mvuge neza uko birivuga ntugakire n'imbyiro zaso ntugakire ujye ukina n'imbyiro zawe ntugakine n'udusabo twasi ariko rero yego wowe Scovi arangije aravuga ati iyi ntago ari mvugo y'umubyeyi cyangwa umupasiteri urangije uramwataka yari kukugira inama byakemutse gute none se buriya banza wumve buriya se urumva nawe kuri the choice yaravuze mu gitsina cyarakigendana eh akaba ndabakikoreye urabyumva neza yego ntabwo twese ntabwo twavuze ibintu bizima ariko we birumvikana nawe uvuga ngo amabyanjye ndagendana nta kibazo Arubeli yangu yichina ni oya Skondi yari katu musuhuzi Arubeli yangu yichini uundi Skondi yari katu musuhuzi Kandi Wamusa mbaza yari kubijaranji Oya na oya razinsa Yara mbati umunyama kurusa mga yari mutunji rehe Yara mbati ati kombo na pasteri Muli imisi wawe na pasteri Ato ya naa chibazo jihari Ati ninubure nga nzira bugiru gosi Bija kura biyosa tariko kaka Yari nuya vuze Ati ima niza mufashe na yazo njire kubivu Yuvuze kwa Skondi yangu aswa nyimbabazi Oya naa chibazo dufi Nero dusoza kugira tukizeho rimwe kandi n'abandi bose yego na ndahiro Valence papi wa yishize kuri Twitter ribu nawe reka tumubwire ngo ni umugabo kandi ni umunyamakuru ahubwo we reka mubwire ndahiro Valence papi yitonde ayitonde kubera yuko agiye gufatirwa kuri ruswa y'ikiganiro kimwe yafunze tewe ndahiro Valence papi azabirebe neza uretse gato ari ikiganiro yagiye kuzakora natagishyiraho yego reka jye muhanure kugyanga amenye ko nduma ntambaza umunsi ntambaze n'itariki wabyumvise neza yego ibi bintu papinda hiro valence byumve neza papinda hiro valence umva kino kiganiro neza utuje wabyumvise neza wabyumvise neza yego icyakoza kubera ko ndahira ari n'inshuti yanjye ngenana musengera sinshaka ko yabanzu hanure reka banze mpanure yego urumva jean paul nkundi neza yigeze ampamagara ati abantu bavuga ngo ni wowe ugomba gukurikira yowe ndi mu kiganiro nge nawe na damuru w'impanuro TV ndabwira ntumva ari umubwire ndabona ahubwo ari wowe ugiye kumbanzirizayo cyaje umubaza tese we ko bavuga kurya mana nange bevuga itwari ati nibyo koko menya ariko baragakaze Arubeli Kabendiri nzu urumva gasukari yatashize kasuka media TV Ngendi mu ntara mu byukuri reka tugire dutya tuti kira si cyahana biranavuze si cyaha ariko
ni ikosa rigize ryaturutse ku burakari uriya mwana amani by'ukuri ntabwo urumva isi yose ngo korode yafungishe yongwe ntabwo cyari cyakubatse ariko hari ibintu abantu bakwirakwiza bitari byiza kuko jyewe ntabwo nafata umwanya ngo nshake umwavoka ngire gute ibintu byose mu by'ukuri ntabwo ari byiza rero ariko amande ejo twaranavuganye aramwe ati pastor rero uzangure ka fanta nubwo nacumuye nk'umwana ariko ntacyo bitwaye koko se ni igisambiyo kamera yarayibye yakwemereye se ko kamera yibye iki yakwemereye ko kamera yibye inde amande oya ntabwo yambwiye urumva nirinze kubimubaza jyewe nirinze kubimubaza ariko kandi icyo bivuze umukuru yitwa mukuru abana nubwo turi muri social media ariko abana bajye bubaha ababyeyi kubera yuko urumva hari igihe umwana arakaza umubyeyi bigatuma umubyeyi yatura ijambo ku mwana ritari iteganyijwe pastor yego ariko mbere gatoya uvuze ibintu usa n'uhanurira papa na rimwe ariko mu buhanuzi ugenda uhanura ibihanura abantu bavuga ko ari ibice kandi ndi kumwe na Rwema aravuga ati ese wa mugabo urya wamanuriye imodoka k'icyumweru igenda nta cyumweru navuze ako yaramubabariye hariyaho hari pasita Claude yaramubabariye mu kiganiro baravuganye nta cyumweru navuze ikindi cya kabiri Rwema mwibuke ko yaravuze ngo pasita Claude ngo ntabwo uri ingunzu si ko yavuze nanjye ndavuga nti roha musaza we ndabona ubwo wari wanyise ingunzu ukavuga ko ntariyo ukaba uvuze ko ntariyo ubwo iyo ni kuko ingunzu ni igikoko ubura wowe nakaba ivuga ko uri umuserebanyi ntariko noneho nsanga uri umugabo ufite umudamu wubatse nta mpamvu n'imwe arabwo ngo pasta ngo ntabwo uri ingunzu ubwo rero kubwira iyo mpamvu Rwema umukuyeho nabimukuyeho kera hanyuma ikindi Rwema kwiyita perezida w'imihanda Rwema turamushinja amafaranga agenda asaba ibitangazamakuru kugira ngo akore inkuru babanza kumwishyura baza wumve Rwema baduvuze neza perezida w'imihanda ntabwo aratumenyesha kugira ngo tujye dukora ikiganiro n'abantu batwishyuye ntabwo ngenda nishyura Rwema banza wumve se banza wumve ariko bawitonze niba atanga ibitekerezo yubaka sosiyete nyarwanda akwiye kwishyuza ikiganiro kuko ibitekerezo ntibabyishyuza najya avuga ati mfite ofisi ahubwo aze mumuhe ikiganiro agaragaza aho afite ofisi niba yifite mu gisimenti niba yifite mu mujyi niba yifite igikondo niba yifite inyamata yagira mu gisimenti se ni indaya ubundi ofisi ye ibahe mwe mukorana ibiganiro ofisi ya Rwema ibahe ahubwo se mbere yuko tugera aho ngaho niba koko yishyuza ibyo biganiro twakwiye kumutsibura ndi nawe urashaka kumbaza yego niba koko ibyo biganiro byishyuza twakwiye kumutsibura mbere yuko ugera muri ibyo byose nyine urumva ikibazo gihari ni kimwe ibitekerezo umunyarwanda wese yemerewe gutanga ibitekerezo ni byiza ariko urumva niba umuntu aza akicara akishyuza ikiganiro ayo ni amakuru ari mu mihanda ngewe ntabwo ndabona ko muvuze ngo arishyuza mwebwe barabishyuje ntabwo nibyo ushaka amakuru ayafite kandi buryo umuntu ahemutse niba pasita Claude ashaka kumutsibura cyangwa se akamuhana yamucishaho n'akanyafuda we ntabwo ajya kwishyuza nawe nta kwishyuza ngende mu ntara kayonza ngewe hanyuma rero urumva igenderezo ryari ritangiye mu kirundi babyita igenderezo abapasiteri baravuga ngo wikonje bibiliya ngo rikivuga ngo wikonje cyangwa ngo konja cyangwa ubushyuhe niba udakonje cyangwa ngo ubire sandire oya yarabivuze yasomye mu gitabo cy'abagarate niba ari wowe mwagisomanye ni njyewe yaravuze ngo buriya rawodociya ni abadivantisite wabyumvise neza wandikira itorero ry'irawodociya
Mugiye nagerageje kugira inama mama yarambwiye ati umva cya gicucu ati yaramubwiye ati tese mama kuri kujya mu by'amasambu ushaje bimeze bite ngo inama ngaherutse gukora kuri nyina ngo imwe ngo yaramubwiye ngo wagicucuwe ngo ntihapfa ushaje hapfa ushaka iyo message nari nibagiye kuyiguha imana imbabarire hanyuma rero yiguhaye baza wumvise amakuru yaba afite mu iperereza ryanjye nifitiye yego nuko Rwema akora ibiganiro ngo bamwishyuye kandi nawe ngo yarabyivuye pe oni karabivuze oya mu biganiro akora niba iki nk'ikiganiro akoranye na Robert yamubwiye ati kugira nzanga nuko ari ikintu wampaye ayo mafaranga se amafaranga rero niba ari amafaranga asaba cyangwa se agera ku niba ari perezida baza wumve nyongwe baza wumve umva wowe watumise nabi yambwiye ngo kugira ngo ngugire inama ngiye kwihesha ikintu cyundi akoresheje ubuganga umva yambwiye ngo baza wumve baza wumve narindi ha yambwiye ngo kugira ngo reka twumve cyane oya barakaburatsa baraka ngo ni umuntu n'acye naga yabaye ikiganiro hano ariko ariko byawo ndumva amakuru yasigye barakagukanda yego ndumva byakukanda kanyenyeri akubeshe nari ndi hano nge nzavuga ibyo nabongiye none se ibyo numvise reka twibaze natwe niba se akanyeri nakanze nakaso banza wumve se banza wumve oya bajireke turashaka kubaza ikintu kimwe iyo bavuga kwihesha ikintu cyundi uyu hakoreshejwe uburiganya uwara mukahamagaye Rwema ariha Nakaba kwa kindu umunyamategeko ohereza amafaranga Pastor Claude yego kumvika Rwema ntabwo ari umupasteur turabyumvikana aya ryanki ukiruno umukozi nk'umusesenguzi ukenera kwazi gusesengurira akaza akakubwira na ukamwishyura igihe cye Nukuvuga ngo bitonde itonde bretse akakubwira ati ngewe ndiresa ngwino hano oya ngwino mu kigando pe ngwino hano wivuga bashakani mbere bashaka imbere pase uko mana nyoma ikigando bashakani reka nyoma ikigando none bana bapagana bavuga Ndimbati azwe dufite Ndimbati bretse Ndimbati aza hano babwira ati ngewe kugira ngo yego Nturaba Ndimbati Ndimbati ni umukirye wa filime yego umuntu wese ukeneye ko muri ikiganiro akeneye ishusho yanjye azajya nyicyo ya ndaye ndetse Ndimbati mubona ku macano yose baza wumve se Ndimbati twamwumva banzureke Ndimbati pasteur ama YouTube nkane rero pasteur Claude yego Ibi bintu biraza kuba nka bya bindi bakomeje kujya bagushinja Ibihe se Ndimbati dari bintu Ndimbati kujya bagutera kamera oya wambuze kandi zina ryanjye Ndimbati cyangwa ndorikanye Ibi bintu reka nkubwire Ndimbati hano oya ntabwo njye hari reka nkubwire Claude ibintu biraza gusa na bya bindi Byabindi barimo bagenda bakurega hano hanze kuri imihanda barakurega ushobora kugira gutyo kwibasira umuntu abantu basubira urumva kuri Rwema oya uretse mama oya uretse Claude oya Claude rero urafite umunwa nanyo mfite byose birashoboka aka kanya Rwema ushobora kuba utangiye kumwibasira nawe kubera ko nawe kuri iyi mihanda arimo agenda ari imbere cyane ukabaho kwa butinyuti ubu Rwema uje muri iyi mihanda kandi iyi mihanda ayirimo kuva kera ariko Rwema ntabwo ari umupasitoro wenda niyaka
ntabwo ari cya 10 yako yakicye ntabwo kuba yabisabye birashoboka kubisaba uriya muntu yego no musesenguzi cyane kuba ari umusesenguzi atandukanye ko mwamugereranya na potre sibyo none se ndimba Claude ndimba Claude wowe niba kuhanira ko wasabye icya 10 ukabisaba yego bitandukanye n'ibya Rwema Rwema ashobora bitandukana bitese uretse Rwema bitandukana bitese ndimba tabanze korona kuri cyo kigere osaba parode ntaka ibyo ari byo byose ngewe cyo mbona nongere ngisubiremo Claude kubera ko arimo arabona kuri imihanda abantu barimo bamwataka cyane bande se nibyo ahubwo niba arucyo kwataka niba arucyo kwataka reka duhane umwanya mwavuga ndavuga reka dusoze reka kwataka se kandi banze nkikubaze twe turashaka twe turashaka ese kuki utari gutuma nkubaze urambaza se kandi numva reka nkubaze wowe banza wumve se wowe na banza wumve se banza wumve amafaranga y'amaturo banza wumve se bena bugiye ndimbati beni wagasara bugiye Rwema banza wumve se wowe yabona amafaranga Tuzatora Rwema ndashaka ko tugenda ahantu niba ari perezida w'imihanda ndashaka duhamagara twereke ko ari perezida by'ukuri reka genderwa Ndimbati reka ngubwiye korode ndashaka baza ubese ni politike urabyumva neza politike yo muri imihanda Rwema amafaranga agenda soroza muri social media ayashyira he amafaranga mu guha abandi makuru ayashyira he natwe twese tuzakubwira ngo duhe amafaranga oya reka baze kubwira niba mujya ha Rwema tukabimenya tukakuki butadu si wumva icyo navugaga korode korode ari ku korode ku maturo byaranze none ati Rwema kubera sisitemu afite ntawe uriye n'amaturo we barimo barayamuha aravuga ati natwe rero nibyo nababwiye igikari rya korode korode afite ishyaka ndimbati korode ndimbati byawe rero korode birapfuye niba hawe niba kari bakifunze ihangane ndimbati korode yabanje ahanurira Rwema aramubwira ngo mpaye icyumweru kimwe imodoka yawe n'inzu bigiye kugenda abona ntibikunze ntabwo ari icyumweru ahubwo wowe yego wowe Rwema kunyangaze hano wakanze akanyenyeri oya ntako nakanze bara ugira ukuri rimwe na rimwe uzamura ikiganza cy'iburyo uvuga uti ndakabura uwo nkunda yamfashe telefone uzamura ikiganza oya ndayigufashe ndayigufashe uzamura ikiganza iyo mpamvu mvuyemo hano uvuyemo hano ubundi kwikura mu kiganiro bwawe iyo umuntu avuye mu rubanza iyo yikuye mu rubanza batsinze Claude hanyuma rero sasa Claude twizamukiye icyo dushaka ni kimwe yego Rwema naza yiripotinge tubibone urabyumva neza atushyikirize tumumenye atubwire amahame y'iyi mihanda none si impamvu umuntu azagira gutya bati Rwema usanga yagiye kujya mu busesengu yagiye gutanga amafaranga urabyumva neza bamuhaye amafaranga bati ngwino uvuge ibingibi agiye kuvuga ibintu rimwe na rimwe biterekeranye barakamubwira ati vuga kuri kana avuga kuko barakamuhaye amafaranga niba ari perezida w'imihanda naze twicare avuga ati rero umuntu mujye muvuga muri cyo mu mihanda imodoka iba inki imodoka iranga natwe ntabwo tugenda ntitugenda n'amaguru pasta kro reka dushyire umucyo kuri icyo kintu reka mbere nk'ugisohore mu rutumwa uze kunyemera kujya tugende ni ukuvuga ngo si ngombwa ko tujya mu byishyurwa Rwema cyangwa se ibyo aba bikwishyurwa weho ndetse gato banze nkubwire gatoya niba hagarara neza wenyine ereka mpamagara wowe niba onika suwezi yego pasta kuro njye ntumba ashaka hari ibintu dushaka wabyumvise neza
niba ari perezida w'imihanda navuge ofisi mujye mumusanga mu ofisi panda kuza kuri hotel teki panda kujya hariya panda kujya muri etoki cyukiro panda kujya mu nzu za hakuriya niba perezida agira habari ko tujya tujya kwa baza umve metre sauver bari bwamuhamagara hano muri hotel teki kagusanga n'umusanga mu ofisi mu mujye yego mukambu fa antoinette wamusanze kuri hotel teki cyangwa wamusanze ahagomba kubari aho ugomba kubari bivuze ikirego perezida winzererezi ari tumisha agire ofisi kumusajeyo wongeye kwita Rwema inzererezi ugiye kujya gusaba imbabazi pasta oya ntabyo nzasaba ha perezida kagira ofisi w'imihanda rero ninzererezi bazumve ninzererezi ofisi gasaro nacyo nari kiganiro none se perezida utagira ofisi Sasa nduvuga ngo wowe ho impamvu yawe suka ahubwo ariko yishyurwa ngo washaka kweguza umuntu. Oya suka reka bakubwire. Ndimo ndamuhesha gaciro. Nka perezida. Uhagaciro umuntu si mwita inzererezi pasta kuro? Inyi. Inyi. Nyine uhagaciro umuntu mwita inzererezi. Umva nkubwire. None se aragira ati ni perezida w'imihanda. Perezida w'imihanda wo kuri ntuza yagiye hanaha. Yagiye hanaha. Yagiye hanaha. Kandi ikindi. Ntabwo arigera ahamagara abantu bo muri social media umuntu muri social media agira ikibazo ntamuhamagara kuri telefone wabyumvise neza ntamuhamagara kuri telefone ubaze bajya inama wabyumvise neza rero urumva icyo gihe icyo bivuze ni iki dukeneye perezida w'imihanda koko tumubone afite ofisi tubone perezida ari hehe urabyumva neza kandi we yishyurwa mu biganiro oya ntacyo mbaza nanjye kuvuga agaciro kanjye uzankenera wabyumvise neza kuvuga agaciro kanjye uzankenera nanjye nzamubwira ikiri ku mutima wanjye reka twigire ku buhanuzi bwa papi none banza wumve se bisobanuye neza wowe ushyigikiye perezida utagira ofisi oya arayigira nuko twisangira aho tubatuye yegera abaturage hariho desantralisation reka ubuyobozi bwegereye abaturage yego perezida agomba kuba afite abamuri hafi ariko perezida jya hariya ndi hariya wabyumvise neza urumva neza ibyo rero perezida wo kugenda nk'ubu ngubu ugewe urumva neza banazerereye kigali nkazerera ugasanga nawe uri inzererezi ingenzi ye mpazerera gite perezida w'inzererezi ni Rwema nyine wanyu pasta kro reka dusoze buriya buhanuzi bwa papi ubuvuga akantu gato icyo dusoze urumva rero icyo amagambo uvuga ni abiri perezida w'imihanda amaze gusobanukirwa neza kubera imodoka afite inkwa cyane nibyo ikeneye sasi noneho rosasi navuge tumuteranyirize ofisi nka perezida w'imihanda hanyuma tuze turye tumwe fanta tuvuge tuti perezida w'imihanda tuvuge tuti rero umuntu yavuga ijambo iri n'iri habayeho gukosa kuri social media muhamagare mbwete rero ahangaha wakoze ibitari byo pasta reka tugushimire twese turi inzererezi muri iyi mihanda sawa sawa murakoze